y'abasiriya biciraga bapanze systeme y'intambara aferi y'intambara gahunda y'intambara uyu mugabo umwuka w'Imana wamuzagaho agahita ababwira ati umva nkubwire akagenda akabwira umwami akamubwira ati umva nkubwire ubu uyu munsi bateguye gutera bahereye mu majyaruguru baraza kwataka niba ari abataka nk'urugero mu Rwanda baraza kwataka bahereye mu birunga uze kuba umunyabwenge hanyuma muze kubatega mu bagotere ahana abasiriya bakubita urugamba ngo pa abantu abisiriya bagasanga baguye mu cyuho akakubita bakarasa ubundi umuntu wese utinya ikintu uzareba umukobwa utinya gutwara inda pa tayari irangira yitwaye uzareba umuntu ubaho mu buzima atinya gukena akaba nyirakiguno akaba igisambo nabe yagira akaboko gatanga ebana birangira bigize gute birangira bibaye danje sibyo yahasaza yirukanka baraje yirukanka bya hatari abwira shebuja avuga ati turashije patron turashize abantu ibintu bigenze nabi bimeze bite se ahubwo ati none umbonye igitero cy'ingabo z'abasiriya naba hatari bafite intwaro wagira ngo sinzi yes nizere ko umeze neza sana shuti wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda iyi cano yitwa Yada TV isoko yo kuramya Imana no kuyihimbaza ndamahoro meze fresh sana mu biganiro byacu byinshi bijye bitandukanye nizere ko Uwiteka akomeze kubagirira ibambe abarindisha urukundo rwe rwinshi ubuntu bwe batwikire Imana irinde ubutunzi bwanyu ubugingo bwanyu ubuzima bwanyu ubuzima buzira umuze abarwayi mwihangane mwature ijambo ry'imbaraga ku buzima bwanyu muvuge ngo turabatsinzi twaremewe kurwara nirukanye imbaraga zose z'uburwayi ziri ku buzima bw'abantu bose badukurikiye abantu mufite ubukene mubise hasi z'imbaraga z'ubukene mu mbaraga zo kwatura ijambo mu izina rya Yesu Kristo nimuve muri ubu buzima bw'amanyi abantu ibyaha byagose bikabazengereza bikabamerera nabi namwe mbatuyeho imbaraga z'ubutsinzi mu izina rya Yesu Kristo nkomeje gushimira inshuti zacu zigenda zikora subscribe hano kuri uyu muyoboro kugira ngo ibintu bigende bimera neza sana murumva ko meze neza ijwi ryanjye ryo rimeze neza pe nubwo ndwaye ariko ntago ndwaye ku ijwi rimeze neza kandi ubwo Imana ishimwe ko yaturemye ikaba yaradushyizeho ngo tube dukora umurimo no mu gihe gikomeye nta kibazo dufite nanjye ntiyatuyeho imbaraga n'ubutsinzi n'ubutware bw'isumba byose Imana y'amahoro inkize kandi ibintu bizagende neza munasengere Imana izankize ibintu bimere neza tugumye tuganira uyu munsi rero njya mbona komantari z'abashuti banjye abamamagara abanyandikira kuri WhatsApp Robert izi content zitameze fresh wazihoreye izi content z'amatiku waziretse ntago rero ndi umuntu utumva abantu tubana umunsi ku munsi mwe murabizi ko iyo umuntu ambwiye ati kora iki kintu tayari mpitanyikora njyewe numva inama z'abantu nkazimanurira mu mutima nkabona iby'umwanzuro nkahita mvuga n'ibi bintu umuntu ambwira ni ukuri ariko hari icyo umuntu ashobora kumbwira nkacyumva mu kanya nkongera nkamwihorera nkigendera koko ndeba byinshi uyu munsi isi turimo itujyana mu isi tudakwiriye kubamo ariko hari na reality ihari ibiganiro dukora rimwe na rimwe abatumirwa ama internet iki hari igihe bitworeka mu mworera wo gukora amakosa yo mu bwami bw'Imana ariko Imana igitubabarira na iduhe n'imbaraga inadutsindishije kandi namwe mwandika mutugaragariza urukundo nyarukundo pana amagambo nahinduye content tugiye gukora content natekereje ni navuze ni kunkunda kuganiriza abantu b'Imana reka nkore content hanyuma mujye muri komantari mutwandikire mumbwire ati turagushyigikiye tuzajya tuyireba ari umwana w'umuhungu misi ashize azanye yitwa icara wige avuga ati muzajya mukurikira imyandiko nanjye rero uyu munsi content yacu tugiye kuzajya twibanda kuri story donc nzajya mbaha imyandiko ivugwa muri bibiliya ariko tuyikore mu buryo mubona aba bana b'abahungu bakora inkuru zo ku mihanda nzajya mbabarira inkuru zo muri bibiliya ariko nzikore mu buryo bw'umwandiko buryo buri sho ku buryo namwe mutazajya muba bowadi mu kiganiro mutwandikire muri komantari iyi ni ya mbere ni episode 1 cyangwa se ni umwandiko wa mbere story ya mbere ariko
uko mura yakira ku materi zanyu ko mutubwa ibintu byagenze fresh icyo nzongeramo icyo nzakosoramo donc ibintu bikagenda neza kandi tuzajya twigiramo ibintu byinshi cyane nzikumwuka w'Imana zajya duhishurira nzikumwuka w'Imana zajya tuganiriza nzikumwuka w'Imana zajya bana natwe muri ibi biganiro ibintu bikagenda neza sana. Hey, hari igisi itujyana hano ariko natwe dukwiye kuyigaranzura iyi content ndabasabye ngaragariza urukundo dutima hejuru like comment share sharing ibintu bigende neza. Uyu munsi rero umwandiko wacu w'uyu munsi kankubita isengesho ritoya kugira ngo Imana idushyigikire. Murabizi ko twe tubaho atari twe turi ahubwo ari Kristo uri muri twebwe kugira ngo ninza gukora iki kiganiro umwuka w'Imana aze kuma vibe aze kuma kubana nanjye avugire muri njyewe nk'uko asanzwe aba muri njyewe akorere muri njyewe ibintu bigende neza namwe mwumve ikiganiro mwumve ari ibintu bimeze fresh sana ahubwo munasengere nzazana ndi gutekereza murabona ko inkunga yanyu studio biri kugenda biza nubwo bitaruzura munasengere nzazane akantu kaka mixer kubyo tuzatumixinga twumva n'indirimbo z'Imana tuganira mbaha story ziri biblique ibintu bimeze neza cyane sana uyu munsi story yacu rekamanze senge ubundi nze tuganire ushobora kwibaza ngo se Robert noneho atubikiye iki mu mwandiko w'uyu munsi. Mana turagushimye tugushimiye ko abanye natwe kugeza isaha duhume kuko abazima izina ryawe nirihabwe icyubahiro nkweretse umuntu wese udukurikiye umuha umugisha umuha imbaraga umuha ubwenge umuha amahirwe umuhe byose umuha umutekano ineza yawe n'urukundo rwawe bimugote yaba ari mu modoka utwaye imodoka ari kutwumva umurinde umuhe kugenda amahoro ageri yagiye abicaye mu modoka bagenda ubarinde abari mu rugo batwumva ubarinde ahantu hose umuntu wese waba uri kutwumva wicaye muri ofisi wicaye ku gitanda cyari kudutega amatwi umuha ubwenge umuha imbaraga umuha ibintu byose ineza yawe nimutwikire nsenze nizeye ko urabana natwe muri iki kiganiro amen. Hanyuma uyu munsi story yacu tugiye kwiga cyangwa se story yacu cyangwa se umwandiko w'uyu munsi uri mu gitabo cy'Abami cy'Abami igitabo cy'Abami cy'Abami ibice byaho bitandatu umurongo guhera ku murongo wa 8 ukamanuka ukagera ku murongo wa 23. Ni story iraryoshye imeze neza sana ni story ivuga ku bagabo cyangwa se ku mutwe w'ingabo cyangwa se ku gisirikare cy'igihugu cyitwa Siriya. Aba bagabo baricaye mu butasi bwabo mu mbaraga zabo bategura ibintu byabo baravuga ati mureke dutere ingabo z'Abisirayeli mureke dutere Abisirayeli batangira gukora attack systeme de guerre baricara neza barapanga akavuga ati rero tuzatera duhereye ha barashushanya abajenerali murabizi ko abajenerali ntago bajya ku rugamba bohereza abasirikare batoya abo bita ba private barabapangira ibintu byose bigenda neza bakimara kubipanga kuko Imana yakoreraga mu bagabo b'Abanyayisiraheli amasezerano ya buryo Imana iratangaje mw'abantu mwe mudukurikiye imigambi yayo ibintu yavuze amasezerano yayo arakomeye niyo mpamvu ngo ndakubwira n'abantu bizera Imana ntabwo Imana ari ifite ikibazo ahubwo abantu nibo bafite ikibazo kuko ibintu Imana yavuze irabirinda ikabikurikirana kugeza bisohoye. Imana rero yari yaravuze mu mwandiko wundi tuziga yari yaravuze ibwira abagabo b'Abisirayeli irababwira ngo mwebweho muzaba ubwoko bwanjye nzatura muri mwebwe nzakorana namwe nzagendana namwe nzajya mbamenyesha imigambi n'imigabo y'abanzi banyu ariko nanone uzabifuriza umugisha mukubita umugisha umuntu uzabifuriza amahirwe nk'uko mba ndi kubifuriza amahirwe nanjye ahita nzaho umuntu uzabifuriza umutekano ibintu bihita bimera neza fresh sana donc Imana ihitamo gufata ubwoko bwa Isirayeli avuga ati njyewe ndabutoranije kuva yabutoranya yagiye ibaha abayobozi bagiye batandukanye amanza bitwa abacamanza igashyiramo mu Bisirayeli abantu b'abagabo b'abanaziri b'abacamanza bakomeye b'abanyabwenge bafite ubwenge bw'Imana sana. Nyuma yaho haza abahanuzi akaba ari abantu bamenyesha amakuru y'ibintu byenda kuba buriya rero abahanuzi ni abantu bo kwitonderwa n'abantu baba bazi gahunda ziri imbere n'abantu Imana ishobora kubwira gahunda zose Bibiliya ivuga ukuntu Imana iburizamo imigambi incakura ikayifata ari mizimu. Icyo gihe rero muri icyo gihe ingabo z'Abasiriya zishaka kwataka Abisirayeli harimo umuhanuzi ukomeye wari waragabanya imigabane iyo ibiri yose y'umugabo witwa Eliya bamwitaga Elisa.
uyu mugabo y'abasiriya biciraga bapanze sisteme y'intambara, aferi y'intambara, gahunda y'intambara, uyu mugabo umwuka w'Imana wamuzagaho agahita ababwira ati mva nkubwire, akagenda akabwira umwami akamubwira ati mva nkubwire, ubu uyu munsi bateguye gutera bahereye mu majyaruguru, baraza kwataka, niba ari abataka nk'urugero nk'u Rwanda baraza kwataka bahereye mu birunga, uze kuba umunyabwenge, hanyuma muze kubatega mu bagotere ahana abasiriya bakubita urugamba ngo pa abantu abisiriya bagasanga baguye mu cyuho, akakubita bakarasana bakongera bagasubirayo. Ah, ejo bakongera bakajya kwangira kwataka sisteme dogeri cyangwa se bakajya kwataka rugamba bakajya kuvuga ati twongere turwane gute, bagategura intambara bagashushanya ko bati abo ku butaka tuzakora gutya, abo mu mazi tuzabigenza gutya, abo ku butaka bizagenda gute. Iyo migambi yose Eliya yiyicariye iwe, ah, uwiteka agahita avuga ati genda ubwire umwami noneho bahinduye, ntago bazanyura mu majyaruguru, hari igitero kimwe kizanyura iburasirazuba ikindi kigaca mu majyepfo, abo ab'iburasirazuba bazaza ari 500, mwoherezeyo batayo abantu 800 kugira ngo mubarushe iki amaboko, bazazana ingabo zimeze gutya na gutya. Ah, abasiriya bakaba bate ko ninde, hatangira gupfa mu benshi muri bo, bavuga ati wowe turagukemanga, buriya mu bintu by'abantu habamo abantu bagira amagambo abateranya, hamwe akahaguruka ati ngewe rwose mwami hari umuntu bari inkuru z'ibintu, kubera icy'abisirayeli iyo tubatatse dupanga feri badahari twabataka ibintu bikagenda gutya bikaba bimeze gutya. Havamo umugabo umwe aravuga ati mba mabwire mw'abantu mwe, ngewe nakoze ubushakashatsi nkora ubutasi bwanjye bwiturije, hariya muri kiriya gihugu harimo umugabo witwa Elisa, n'umudanje n'umuhatari, ibintu byose tuvugira hano sinzi ukuntu abyumva, sinzi ukuntu bigenda, buriya abantu bo mu isi cyane cyane abantu bo mu isi, abantu bo ku misozi y'ubukungu no ku misozi ya gisirikare no ku y'ubuvuzi, abenshi bakoresha bibiliya, mwari mubizi aka kantu mwari mukazi, abantu benshi mu by'ubukungu no mu bya politiki no mu bya gisirikare abenshi bakoresha bibiliya, abenshi bakoresha bibiliya n'amatekinike dogeri n'ibiki byose, abenshi bakoresha bibiliya, buriya abahanga benshi mu gutsinda intambara abenshi bakoresha bibiliya. Uzabaze umuntu witwa Putin, Vladimir Putin, akenshi bagendera donc systeme de guerre systeme de combat, rero iyi myandiko niyo ngiye kuzajya mbahereza hano kuri yada, abantu mwiga ukuntu umuntu ashobora kurwana agakora atake y'ubukene kandi akabasha kugira guteka ubutsinda bya fresh sun. Baravuga ati rero reka tujye inama, baba baratatse baravuga ati nitudakuraho umwanzi n'umuri tuzadutera birangire, babasa uwo mugabo warubabwiye ati Nerisa ubitera, arababwiye ati atuye aha naha muri iki gice cya munani hose, nakubwiye ngo uhasomere muri iki gice cya gatatu ku murongo wa munani kuzamura kugira ngo kuri 23 niyo iyi story iri n'uyu mwandiko w'uyu munsi uri. Abatipe bafashe ingabo bazishyira ku magare, bashyizeho amafarashi, bafata amacumu, bafata imyambi, baba baratatse, barakugende, bagira ahantu Elisa atuye. Bakimara kuhahinguka, yari afite umugaragu muhanuzi w'Imana, afite umuhanuzi mutoya cyangwa se umugaragu wo uba mu rugo rwe witwaga Gehazi. Muri uyu mwandiko na Gehazi nawazamo, Gehazi ashingutse ku irembo akibona izo ngabo, yaje agendera mu ry'inani mu bicu hejuru cyane, arazabwira shebuja ati uzi ibintu bitubayeho, turapfuye, turashize, ibintu bigenze nabi bya hatari, titwarigenje barabagaba igihe wameneye amabanga yabo, noneho bakwatatse bya sana, bakwatatse bya fresh sana. Elisa burya Bibiliya ivuga neza ikavuga ngo hanze hazaba abantu bameze gutya, abanyabwoba n'abatizera, buriya abantu b'abanyabwoba ntabwo bazajya mu ijuru pe. Umuntu wese uzi ko agira ubwoba, iyo tuvuze ubwoba ntabwo ari ubwoba bw'ubuzima, ahubwo ni ubwoba bwo kurimbuka. Ubundi umuntu wese utinya ikintu, uzareba umukobwa utinya gutwara inda pa tayari irangira yitwaye, uzareba umuntu ubaho mu buzima atinya gukena akaba nyirakiguno akaba igisambo nabe yagira akaboko gatanga ebana, birangira bigize gute, birangira bibaye danje, sibyo? Ah, Gehazi aza yirukanka, baraje yirukanka bya hatari, abwira shebuja avuga ati turashize patro, turashize wana, ibintu bigenze nabi, bimeze bitese.
ahubwo ati none umbonye igitero cy'ingabo z'Abasiriya n'abahatari bafite intwaro wagira ngo sinzi kwa kundi umuntu ajya kwica ikimonyo akazana inyundo ahubwo ati ibintu bimeze nabi sana arakantu kari muri uyu mwandiko nakunze yagize gutya Elisa ahita afata umwanzuro aravuga ati wacyana we naguzi gusenga iyabo ubizi ahita senga agisabira ibintu bikomeye akivuga ati amaso yawe yaba yarahishuriwe ngurebe uko system dogeri irwanwa sha ngurebe ukuntu urugamba rwataka we ako kanya Gehazi ahita humuka arareba we imana ari musabi ya Elisa aramusabye guhumuka ngo akimara guhumuka ngo arebye abona icyo bita ingabo cyo bita ingabo za danje ngo abone izimanuka ku rwego zivuye mu ijuru izindi zisubirayo iziza n'intwaro zataka zataka Gehazi avuga ati aho niba izi ngizi zose ziturwanirira sha aba type turabavuna avuga ati reka njye kwataka avuga ati ntago turwana gutyo tugendera tugenda ugahita tujya guca ugutwi ku muntu twerahagara ko turwana wapi two turwana dukoresheje ubundi buryo ahita yongera arasenga araba ati witeka mu ijuru bimeze bite gahunda wagwana wa mugani wa bubu bimeze bite aramubwira ati dukore iki dutabare nyine twatewe aravuga ati kanze mbatabare ahita hakorwa inama mu ijuru direct buriya mu ijuru hari ibintu bijya bikorwayo hari inama zijya zihakorwa direct bitewe n'abantu b'imana wowe niba wizera imana mu ijuru hahita hakorwa inama akaba ari abamarayika bashinzwe buri wese donc imana itubwira urugamba rwarangiye burya imana ikubwiye ngo imana igukuriye urupfu aba ari tekinike aba ari urugamba rwarangiye kera tayari imana ikubwiye ngo igukuriye impanuka iba yaragiye kuyikuraho mbere imana ijya mu bihe iba yaragiye yo kera ikavuga ati yewe bana kandwane numva umuhanuzi w'Imana agiye mu mwuka akakubwira ngo Imana igukirije umwana tayari ubwo urugamba ruba rwarangije kurwanya nireza ritaba bakuzaniye Elisa nawe aravuga ati bigende gute mudutabare mu ijuru ahita akorwa inama direct marayika batangira kuvuga ati rero njyewe intambara njyewe ukuntu ndwana uyu mutwe wacu wa gisirikare ikintu ushinzwe guteza ibihugu uyu wacu ushinzwe guteza inda mwaradukoresheje ubu turasubira mu isi kongera kurwana undati ikintu dushinzwe ni ukuzimya itanura ry'umuriro twagiye yu none se hahita hatera urutoki marayika umwe utarigeze urwana ahubwo atari ko hari garaferi mwashinze njyewe n'ingabo zanjye kumwambwiye ngo tuzajya duhumisha abantu bahume bigende gute bwataha manuka vuba vuba ebana ingabo zihita zambara arasoro ziramanuka zikimanuka Elisa ahita avuga ati tayari burya nk'uno dukurikiye ukurikiye uyu mwandiko nujyura n'intambara cyangwa se n'ibigeragezo bijya bitandukanye ujye umenya ukuntu usenga kubite mu cyico direct nta bintu byinshi Elisa barasenze izi ngabo azigwa ati nizihume buri ngabo yose itangira kugenda imeze gutya irahuma tayari araje arababaza ati mwa bagabo mwe muri kujya hehe ati turuje kureba umugabo witwa Elisa ahubwo ati nagatuye hano ninde wabayobeje muze mbajyana hano atuye uriya mugabo ni umuhanuzi wa danje ati numvishe amakuru yuko ari nawe ubara inkuru zanyu atuwo niwe dushaka atuwo niwe dukeneye utubara inkuru zacu ati muze mbajyane Elisa arabajyana we na Gehazi barashorera papa ibintu bimeze neza baragenda bagera i Samariya neza katikati nk'ukuntu waza n'abasirikare bavuye nkwenda nko muri Congo bavuye mu Burundi cyangwa se Uganda bavuga ngo reka dutere bakavuga ati tugiye mu Kiyovu umuhanuzi w'Imana bagira Nyabugogo cyangwa se bahageze akavuga ati mwayobye muze mbereke ikami niho uwo muntu atuye abarabajyanye ageze i Samariya arongera kubisa isengesho ahubwo atongera ubuhumure bagihumuka basanga baguye nanone mu gico cy'abanyasamari cyangwa se cy'abisirayeli avuga ati ariko se ibi ni ibiki umwami muri iki gice rero muri uyu mwandiko wacu ahita bati tayari urugamba baratwizaniye kaze mboga zizanye abazerisa ngo mbice mbatsinde ahangaha njyewe barangize urabarangiza se niwe wabazanye niwe wazanye umuhigo wumve hari igihe umuntu ahura n'ikigeragezo mu buzima busanzwe akarwana urugamba bya danje sana sana agakubita akabona uwiteka aramukijije tewe yararirimbye avuga ngo iyo abantu bahuye nawe imana yagutabaye bituma ati twaragusengeye muntu wacu ibintu byari fresh twakubise amavi hasi yahe
none abantu zibina ikigari bo nabajura byatari hari n'igihe batakugira ati urumva ngiye namaze amasengesho y'iminsi 3 idi 5 ndi kugusengera ibintu byagenze fresh wapi abana bo bamera nk'uyu mwami warangije avuga ati mubazane batsinda avuga ati ubatsinda aho wabazanye wowe nakoze urugamba rwo kurangiza ibiduhiga urumva wowe byagenda gute nubica bazazana abandi niba imana yamaye ihirwe uyu munsi zongera kuri ahita akora akantu keza kafresha hagati mu batekere mubagaburire mubahe ibiryo mubahe n'indamutso mubahe n'intashyo basubira iwabisiriyo guhera uwo munsi abasiriya baravuga ati rero ntago tuzongera gukinisha aba bana b'abahungu tubonye ko baturenzeho pe baturenzeho kabisa umwandiko wacu uyu munsi isomo ririmo ni irihe rero sasa isomo riri muri uyu mwandiko w'uyu munsi nuko abantu benshi bagirira ubwoba ibigeragezo bakanga gusenga kandi iyo usenze ibigeragezo bihita bihuma nk'ukuntu izi ngabo zahumye niba ufite ikigeragezo cy'ubukene kora atake ujye mu ijuru uvuge ati abantu bashinzwe muri kese y'amafaranga ni mu ntabare bane ibintu mu isi bigize gute bimeze danje niba ufite ikigeragezo kigiye gitandukanye ebantu biragusaba gutera ivi ugapfukama ugasenga ubundi iki kigeragezo kigahita gihuma ukakibwira ati toka nge sindi uw'i Kigali hari igihe umuntu akuyoboza ari umujura umuntu umwegeze kuyoboza madamu twagiye ahantu arangije amubwira akajambo numva ni keza abantu bajya babwira ibigerageza aka kajambo yambwiye yabonye abikuje amafaranga kuri mobile money ahita amwirukankaho ngo mva sista ngo wanyoboye ndambwira ati nge ntago ndi uw'i Kigali ubonye mbikuje amafaranga rero uje kunyoboza toka natwe tubwiye kubwira ibigeragezo tukabwira ati mutoke we rimwe na rimwe tukabwira imana ikagiturizamo imigambi y'incakura hari abantu babatugambanira batuzanaho ibintu byarabwenge baduhigisha satani imana ikagenda idukubitira ibintu by'abanzi bacu ibintu bikagenda fresh sana tugasenga imana ikadukiza tugasenga imana ikatugirira neza ibintu bikagenda neza umwandiko wacu uyu munsi kanushyira akadomo nababwiye ngo niba mwakunze iyi content mujye mumbwira enzayibakorera mbakorere n'indi myandiko myinshi igiye itandukanye tugende tuganira ngende mbabwira n'ibindi mutari munsi muri uyu mwandiko mwakoze kubana natwe ibiganiro byacu nakagaruka reka mbabwire ngo cao nawe ubutaha ariko comment zanyu na like na subscribe ndazikeneye sana.